Imico ya Rwabugiri n'ingabo ze. Kigeli Rwabugiri yarushije abandi bami ingendo, agira n'imico idahuje n'iyabo mu mitegekere ye. Abandi bami bararamukanyaga bisanzwe, abatware babo bagahakwa igihe cy'umuhindo n'itumba, impeshyi yameneka bagasezera bakajya kubaka ingo zabo no kubwiriza inka, abadafite aho babwiriza bakajya kugura ubwatsi. Umuhindo wahindura bagasubira ibwami bazanye inka z'indamukanyo. Ubwo umutware yaratahukaga ntashengere uwo munsi, agasibira ku kiraro, bwacya akabona kujya ibwami ajyanye inka yo gutura, niyo bitaga indamukanyo. Yamara kuyitura akaramukanya n'umwami uko bisanzwe. Abatari abatware bitwaga abahungu, nabo iyo batahukaga bagiraga icyo batanga cy'indamukanyo, nk'uruti rw'icumu rubaje neza, nk'umuheha cyangwa utundi tuntu tw'umurimbo. Bamara kudutanga bakabona kuramukanya n'umwami. Ibyo byose batanze bagiraga ubyakira wabisabye, yagira Imana bakabimuha. Ubwo yabaga akize birambuye. Inka yakiraga zabaga ize, ntizigire umurimo ibwami, zikaba nk'inka z'ibiti. Naho Rwabugiri we aho amariye kwigana Abanyabungo, abonye bamukomeye mu mashyi, inka z'indamukanyo n'ayandi maturo ntibyongeye gutangwa, yabikuyeho. Icyatumye akomerwa mu mashyi, yashakaga kwimenyereza Abanyabungo, kuko mu mabyiruka ye yabyirutse ashaka kwimenyereza imico y'igihugu cye akurikije uturere twacyo. Ku myambarire yabaga yarambagiye u Rwanda, yagera mu karere kambara impuzu nk'i Butare agakenyera impuzu, akitera indi ngo ase n'Abanyabwanamukari. Yaba agiye i Bugesera agakenyera uruhu rw'umugoma, akambara uruhago, agashyiramo urushingo. Yaba agiye i Murera agakenyera uruhu rw'intama. Akarere yagiragamo kose yambaraga nk'abaho. Aho amariye kugarura ijwi n'Ubunyabungo, yambukaga Ikivu, yagera muri ayo mahugu akambara urubindo, agatamiriza insita kugeza igihe azahavira. Yagera ku rugamba rw'ako karere agatangira kwambara inkindi, ni ukuvuga imyambaro y'intore n'ingabo zahageze. Naho ubusanzwe mu Nduga yambaraga ingwe n'imondo. Ku mico n'ingeso Rwabugiri yakundaga abana bato, urubyiruko, ariko n'abakuru yarabakundaga, gusa akumva amabwire abitewe n'uko yasindaga, kuko yakundaga inzoga cyane. Iyo bamuhekaga yagiraga inzoga ebyiri mu dutete, imwe ikamugenda iburyo indi ibumoso, kugira ngo naganira n'abantu bari iburyo abe asoma ku y'iburyo. Yumva abandi bavugira ibumoso agahindukira akabaganiriza asoma ku y'ibumoso, kandi yagera aho arara akaharaza inkera. Haba hari umuntu ushaka kwicisha undi akamutegera muri iryo sindwe akamurega, Rwabugiri atamwica akamunyaga. Uwo yishe yaba asize imfubyi, Rwabugiri akazirera. Havamo umwana akunze akamubaza icyishe se, umwana akavuga ko atabizi, Rwabugiri ati uwakikubwira wamuhemba? Umwana yakwikiriza, Rwabugiri ati yicishijwe na naka. Ati uwaguhorera wamushima? Undi yakwikiriza, Rwabugiri agatanga uwicishije se abitewe n'urwo rukundo yakundaga abana. Rwabugiri yakundaga n'abagore cyane, ariko umunsi umwe umugabo Ntizimira amuteranya nabo mu nkera y'ibwami. Baraye inkera kwa Rwabugiri, bukeye ajya ku kiraro cye ahasanga umugore we waje gufata igihe, dore ko abagore b'abatware nabo bafataga ibihe ku bagabo babo bagakurwa n'abandi nk'abagaragu. Ubwo Ntizimira yarashengurutse asanga umugore we yamurakariye kuko yaraye mu nkera undi yaje uwo munsi. Ntizimira Agiye kwicara ku rwuririro, umugore aramusunika. Umugabo aramubaza aturagira amaki? Umugore ati: "Ziba wambwawe." Ntizimira amanuka ku rwuririro. Umugore nawe aramanuka amukurikira amutuka. Umugabo ageze mu rugo hagati, umugore ati: "Genda gatangwe n'umwami." Ntizimira agaruka yashyizemo umwambi, ararekera awumwasa hagati y'amabere amutsindaho. Umugore amaze gupfa, Ntizimira aribaza ati: "Iyi nzigo yo mu Banyiginya ndayikizwa na mana ki?" Uwo mugore yari Umunyiginyakazi. Ntizimira araboneza asanga Rwabugiri ati: "Ngize amakuba." Rwabugiri ati: "Makuba ki?" Ntizimira ati: "Maze kwica umugore wanjye." Amutekerereza uko byagenze. Rwabugiri abyumvise ariyamirira ati: "Yandusha ubugabo Ntizimira arakanyagwa." Ati: "Nishe abahinza benshi, nishe abagome umusubirizo, ariko nibagirwa kwica abagore." Ubwo bashyira ingoma ku nama baca inzigo, Ntizimira akira atyo. Nuko bibera Rwabugiri intandaro yo gusiga abagore be, yigira mu rugo rwe rw'i Nyarurembo i Rubengera, rwabagamo Bisangwa bya Rugombituri, ari we Migambi, n'umuja Nyirancurucumbe. Amaze iminsi Rubengera, abagore be batamubona barababara, bajya inama yo kumutumaho. Batoranya umuhungu bamutumaho, bahuriza kuri Munyantore ya Rukwekwe, bamutuma mu mbyino yitwa "Iriza ya Mwiza uzaza ryari". Munyantore ageze aho Rwabugiri ari, amubwira ubutumwa bw'amagaju n'abaterambabazi muri iyo mbyino. Rwabugiri amaze kubyumva ati: "Ako kana amagaju n'abaterambabazi bogeje aho bakogereza amahoro?" Ubwo yakekaga ko ari umusambane wabo. Munyantore arafatwa arabohwa, ubugabo bwe babushyira ku mukomero babukoma buhuzu, umuhungu arapfa. Rwabugiri yigumira i Rubengera. Bukeye avayo aboneza ajya mu rugo rwe rw'i Nyamasheke mu Kinyaga. Ageze mu nzira, amaze gusinda za nzoga ze zo mu dutete, abona umushumba uragiye inka eshanu zirimo imfizi. Rwabugiri arayitegereza aturuza ishyano rifite abagore batanu barikikije, naho njye ufite abagore batagira ingano nkaba nzerera mu gihugu. Ahita yohereza intumwa mu bagore be bose ngo baze bamwitabe i Nyamasheke. Bose barashika bamusangayo. Bamaze guterana, Rwabugiri ahamagaza ingangurarugo n'abaterambabazi, ahamagaza inshozamihigo n'amagaju, ategeka abacana umuriro ikambere barawuhacana. Umaze guhinda bavanamo inzugi, abagore baterana n'abahungu. Rwabugiri ajya hagati yabo aragumya arisihinga. Abakobwa babibonye batyo baramubwira bati: "Nyagasani, turebemo umwe maze mujyane tuve mu cyunzwe." Yegamira Mukaremera, ijuru riranga amagaju, abandi barasohoka bajya ku biraro byabo. Ubwo baba bacyuwe batyo. Mukaremera bamaranye gatatu, ku munsi wa kane Rwabugiri abona Kaningu ati: "Bahungu, nkunda Mukaremera ngakunda Kaningu, none ndabateranije." Ubwo aba aramumweguriye aba umugore we. Aho Kaningu apfiriye ibwami bamuvana mu Kabagari bamushyira i Rukoma na Ngamba ku musozi Buguri, uba i Nyarurembo ye.